Yo, urabizi se. Teresa, ake kamurangiriyeho. Teresa, ibyo yigize noneho. Kino kibazo nta nubwo kiramusiga amahoro. Teresa bamusabye kujya mu bwihisho ku buryo atagaragaza agasura ke hanze. None Teresa yamaze kubikora. Teresa yamaze kugaragaza isura ye muri rubanda. Ese guys, murabona Teresa atari we wizize. Nkwaye ikaze no kuri Vinke Empire. Ndagusaba kugira ngo wakora subscribe maze tukomeze tugende mu zindi benefits zose za filime yacu ibanga. Papa niyo Papa Kiramani. Ntago tuzi noneho ko yareka Teresa akidegembya. Papa Kiramani uburyo abavugamo turabizi uko ari isezerano yagiranye na Teresa. None Teresa iryo sezerano bagiranye tumaze kumenya ko arirenzeho. Teresa bamusabye kuguma mu cyaro ntiyigaragaze. Teresa bamusabye kuguma mu cyaro ntiyerekane isura ye muri rubanda. None Teresa arenze ku isezerano yiyerekanye no kuri televiziyo. Ese guys, murabona noneho Papa Kiramani kino kibazo atagiye kukijyamo burundu ku buryo Teresa noneho azanabigwamo. Guys, Papa Kiramani uburyo akunda Kiramani, uburyo anakunda n'umugore we, ntabwo yifuza undi muntu n'umwe wabazira mu buzima ngo abavangire. Teresa ubu tuvugana amaze kwiyahura. Teresa ubu tuvugana amaze kwiyicisha. Papa Kiramani turabizi ko ari umuntu w'umugome cyane birenze ku buryo none no kwica Teresa ari ibintu byoroshye cyane. Ese murabona Papa Kiramani hari ikintu kiramugora kuri Teresa ku buryo none haramubona. Teresa akoze ishyano. Teresa yishe amasezerano bagiranye. Ese murabona guys? Murabona bino bintu bitarenze urugero. Teresa ubu tuvugana yishyize mu makosa atazikuramo. Teresa ubu tuvugana yishyize mu kibazo atazapfa kwikuramo. Papa Kiramani yarakaye birenze. Papa Kiramani arakariye Teresa ku buryo noneho ubu aka kanya ahise ashyiraho ingenza yo kumukurikira. Papa Kiramani none ubu tuvugana ikibazo noneho ahise akijyamo burundu. Ese uburyo tubona Papa Kiramani yarakariye Teresa, urabona umunsi umwe namufata? Urabona Papa Kiramani azareka Teresa akabaho ari muzima? Ese murabona bishoboka ko Papa Kiramani yareka Teresa akabaho agihumeka umwuka w'abazima mu gihe yagaragaje isura ye hanze? Guys rero, nkwaye ikaze kuri Vinke Empire. Ndagusaba kugira ngo nuve hano kuri Vinke Empire udakoze subscribe kugira ngo dukomeze tugende mu zindi benefits zose za filime yacu ibanga. Kandi ndagusaba ngo niba ukunda filime yacu ibanga ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ube watanga ibitekerezo byawe, ube wambwira ukuntu winyuba kuri filime yacu ibanga. Teresa we kamubayeho? Teresa we yikozeho? Baca umugani ngo uwiyishe ntagaririrwa. Teresa ubu tuvugana amaze kwiyicisha. Teresa ubu tuvugana amaze gukoza agati mu ntozi. Teresa ubu tuvugana ntagazi ikibazo yishizemo. Teresa ntagazi ibibazo yahise yitereramo. Papa Kiramani noneho ahise abigira seriye. Bwa mbere Teresa agishaka akijya gushaka Kiramani mu mujyi, twabonye ko Papa Kiramani yabigiyemo buhoro akabifata nk'ibintu bisanzwe, akabifata nk'aho ari umuntu wari wayobye. Noneho Papa Kiramani abonye isura ya nyayo y'umuntu uba uri gushakisha umuhungu we, kandi asanze ari nawe mama wa Kiramani. Ese murabona noneho bino bintu Papa Kiramani biratuma tuza? Papa Kiramani turabizi ko atatuza aziko umwana we afite atari uwe. Papa Kiramani turabizi ko atatuza azi neza ko Kiramani mama we ari kugaragara hafi aho. Ese guys, murabona bino bintu Papa Kiramani arabibara abyerekeza he? Guys rero turabizi ko Papa Kiramani uburyo akunda Kiramani atifuza kuba yamubura mu buzima bwe, kandi turabizi ko buri muntu wese wareze umwana
ataba yifuza kuba yamubura. Papa Kraman rero ndahamya nashidikanya ko ubu Teresa bamwishe, Teresa ubu tuvugana yapfuye. Papa Kraman uburyo afitemo umujinya, ubu tuvugana yamaze no kwica Teresa byarangiye. Teresa ubu tuvugana bamubonye. Ese guys, murabona Teresa ikibazo yishizemo azakikuramo bigashoboka? Guys rero ndagusaba kugira ngo nibure umunyamuryango ube watanga ibitekerezo byawe, maze ukomeze ugende mu zindi benefits za filime yacu ibanga. Geregwari bita Bijo Bija yagarutse. Bijo Bija yamaze kugaruka mu cyaro. Ese Bijo Bija ikibazo cyo Teresa afite aracyemukemurira? Teresa turabizi ko yagiye gushaka icyemezo cy'ubutaka cyo kuba yubaka inzu, kandi tukaba tuzi ko mudugudu ya Kimwimye ngo ni isambu yo bazagurisha. Ese Geregwari kino kibazo arakijyamo ku buryo noneho niyo baramuha icy'ubutaka akubaka? Ese Geregwari arabikora? Geregwari turabizi ko icyo byamusaba cyose yagikora. Geregwari uburyo akundamo Teresa turabizi ko igishoro byamufata byose, turabizi ko Geregwari yabikorera Teresa ariko Teresa akishima. Turabizi uburyo Teresa nawe yatangiye kwiyumvamo Bijo Bija, turabizi ko amwizereramo. Guys, Bijo Bija turabizi ko akunda Teresa, kandi na Teresa twamaze kumenya ko ubu ngubu asigaye yiyumvamo Bijo Bija ku buryo agira ikibazo agahita aja gushakisha Bijo Bija. Ese murabona bakundanye ataba ari ibintu byiza? Guys rero niba uri umunyamuryango ndagusaba ibitekerezo byawe, kandi niba uri umunyamuryango ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe wambwira ngo filime yacu ibanga ndayikunda, kandi ube wanagira inama umukinnyi uri kubona muri filime yacu ibanga. Filime yacu ibanga ihishe byinshi, kandi namwe mukunda ibanga turabizi ko ibyo bintu bihishwe bizageraho bigahishurwa mukabibona bikajya hagaragara. Kandi ikintu ngusaba ni uko utazabura kuri bene sincere yose ya filime yacu ibanga, cyangwa se ngo ubure kuri episode ya filime yacu ibanga kuri Miss Nyambo. Guys rero murabizi ko ubu ngubu tuvugana Niyori, we na Nyambo urukundo barurimo neza. Niyori na Nyambo turabizi ko ari abantu bakundana urukundo rw'ukuri, kandi turabizi ko uburyo bakundana ari urukundo buri muntu wese yaba yifuza kuba yakundwamo. Ese guys ubona Niyori na Nyambo bataberanye? Ese ubona Niyori na Nyambo badakwiranye? Ese ubona urura rukundo rwa Niyori na Nyambo hari umuntu waruzamo hagati akarutandukanya? Guys rero turabizi ko Niyori uburyo yemeramo Nyambo ataba yifuza kuba yamubura, kandi turabizi ko na Nyambo uburyo yemeramo Niyori ataba yifuza kuba yamusiga inyuma. Guys rero turabizi ko Dete akomeje kuba yabihambiraho. Dete ubu tuvugana noneho wabona agiye kugaruka muri cya kibazo cye. Dete ubu tuvugana wabona agiye kugaruka inyuma akongera gutesha umutwe Niyori. Ese murabona Dete atagiye gukora ibara? Dete murabona none atagiye kongera gukoresha no? Niba uri umukunzi ibanga ndagusaba kutabura kuri episode ikurikira, kandi ndagusaba kutabura kuri bendisensi ya filime yacu ibanga ikurikira. Teresa we ndetse na Papa Kiramara amakimbirane yabo ntago tuzi nimba azabasiga amahoro. Niyori ndetse na Nyambo ntago tuzi ko urukundo rwabo ruzabasha kuba rwakura rukagera y'amahoro. Ndetse na Gahima nawe na Dete ubwe ntago tuzi ko amafuti bakoze, ndetse uko bahemukiye Jojo ntago tuzi ko bizabasiga amahoro. Jojo abari aho ngaho atuje arengera umugabo we ataza amafuti umugabo we yirirwamo. Gahima uburyo yahemukiyemo Jojo ntago tuzi ko Jojo yazamenya amafuti yakoze. Jojo akababarira Gahima. Turabizi ko uburyo Jojo akunda Gahima turabizi ko ataba yifuza kuba yamubura. Ese murabona umunsi umwe atazamubura noneho? Ese murabona Gahima amafuti yakoreye Jojo mubona uwo munsi umwe atazabyicuza?
Guys rero ni muri mukunzi ibanga ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe. Ube wambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu ibanga. Kandi niba uri umunyamuryango ndagusaba kutazabura kuri episode yari yose cyangwa se ntuzabura kuri Benesense yose zibaze gucana kuri Venke Empire murabizikarizo Benesense z'ubwenge zibaze gucana kuri Venke Empire. Guys rero murabizi ko Jojo na Date ubwe bameranye neza. Ariko nubwo bamenyanye neza murabizi ko ubu ngubu tuvuga na Date nubwo bari kumwe na Jojo murabizi ko abafitemo akantu k'ubwoba, akantu k'ikikiye kwe mukuntu nk'umuntu wakoze amakosa, nk'umuntu wakoreye undi amafuti. Ese mubona Jojo umuntu azamenya neza ko Date yamuciye inyuma ku mugabo we? Ese mubona Date azakomeza kuba muri kino giturage? Ese mubona Date afite amahirwe yo kuba yagwa muri kino giturage mu gihe Jojo yamaze kumenya neza ko yamuciye inyuma ku mugabo we? Guys rero niba uri umunyamuryango ndagusaba ibitekerezo byawe, kandi niba uri umunyamuryango wa filime yacu banga ndagusaba kugira ngo bakora subscribe no kuri Venke Empire maze tukomeze igihe mu zindi Benesense zose mari kukugezaho umunsi ku munsi. Ikintu cya mbere ngusaba ni ugutanga ibitekerezo byawe ukambwira ko wiyumva kuri filime yacu ibanga. Twigarukiye kuri Tereza ndetse na nyine mafuti ye Papa Kiramani. Turabizi ko Papa Kiramani ubu ngubu tuvugana nono yatangiye guhangayika birengeje urugero. Papa Kiramani yatangiye guhangayikira Tereza nk'umuntu nyine uri mu mafuti. Papa Kiramani yatangiye gutekereza ko Tereza ari hafi kuza gufata umwana we akamujyana bakabana. Ese murabona kuno guhangayika kwa Papa Kiramani kudafite ishingiro? Ese murabona kuno guhangayika kwa Papa Kiramani kudafite ikigihisha inyuma? Ese mu gihe noneho Tereza yafashwe akamenwa ahantu atuye, ese mubona Papa Kiramani azamukorera iki? Niba uri umukunzi w'ibanga urabizi ko Papa Kiramani ari umuntu uba utuje uri aho ngaho, ndetse ni umuntu uri aho ngaho w'umugome, ndetse umuntu uri aho ngaho buri muntu wese aba areba mu sura y'ubugome burenze. Papa Kiramani turabizi ko ari umuntu utapfa kwerekana amarangamutima ye yose. Papa Kiramani turabizi ko ubu ngubu tuvugana no kuva Tereza yagaragaye, Papa Kiramani nta nubwo yashyira umutima hamwe ngo atuzwe. Ese mubona Papa Kiramani yemerera Tereza kuba yidegembya kugeza igihe afashe umwanzuro wo kuva gushaka umuhungu we? Ese ubona Papa Kiramani icyo kintu yacyemera? Ese ubona Tereza we afite ubushobozi bwo kongera no kuba yajya gushaka umuhungu we? Tereza turabizi ko ubungubu yamanitse amaboko, ariko kuva noneho yigaragaje akerekana isura ye muri rubanda. Papa Kiramani imihangayiko zabaye myinshi, Tereza yagaragaje isura ye ari kugira ngo arenganurwe ku kibazo bahuye nacyo mu giturage, ariko Papa Kiramani we siko yabifashe. Papa Kiramani yabifashe nko kumushotora. Ese Tereza yabaze ikintu yakoze ku buryo noneho agiye kwishyira mu byago byo kuba yanicishwa? Tereza utuvugana Papa Kiramani namara kumenya neza ahantu atuye, turabizi ko Papa Kiramani atazirirwa azuyaza kuba yamwica. Guys, ese urabona filime ya Kibanga itagiye gufata indi ntera? Ese mugi ibaze wo mu gihe ko Papa Kiramani yamaze kumenya ahantu Tereza atuye, ese urabona bizagenda ute? Ese wowe utekereje ko ubu tuvugana Kiramani amaze kumenya ko ababyeyi babana nabo atari bo bamubyaye, ese ubona Kiramani we yabyakira ute? Ese ibaze ko mama Kiramani we amaze kumenya ko umuhungu bareze bakamukura mu bwana bwe bakaba bamugejeje hano atari we wamubyaye, ese ubona noneho mama Kiramani yitwara ute? Ese ubona Papa Kiramani kino kibazo ubona yagisubiza ute? Ese ubona Papa Kiramani
afite ubushobozi bwo kuba yasobanurira Kiramane ndetse na mama we bakabyumva neza. Turabizi ko papa Kiramane mu guhangayika kwe gufite ishingiro. Turabizi ko papa Kiramane giye kuno kuri kuzaba kwageze hanze azabura umugore we ndetse akabura n'umwana we. Ese ubona papa Kiramane adakwiriye kuba yitonda? Papa Kiramane akwiye kuba yashira hamwe akamenya ibyo ari guhangana nabyo. Papa Kiramane akuriye kuba yajya ahantu hamwe akamenya ikipe ari guhangana nayo. Teresa turabizi ko nawe iyo bigeze mu kintu cyo guhangana, Teresa turabizi ko nawe ari umuntu ukunda kuba yajya imbere y'abandi bose. Teresa turabizi ko nawe ikintu cyo guhangana akunda kugishyira imbere cyane. Papa Kiramane turabizi ko nawe naza n'ibintu byo guhangana, turabizi ko Teresa atazigera ashira agapira hasi. Teresa turabizi ko nawe ari umuntu utavugirwamo. Teresa turabizi ko ari umuntu wishoboye ku kintu cyo guhangana. Ese Teresa wowe iyo urebye filime ya Kibanga ubona afite ubushobozi bwo yahangana na Papa Kiramane? Ese ubona Papa Kiramane umunsi azaba yamenye ahantu Teresa atuye ubona azamureka amahoro? Guys rero ni buri umukunzi w'ibanga icyo ngusaba ni ukuba umunyamuryango wuzuye ndetse ukaba waba umuntu w'agaciro kuri filime ya Kibanga, utanga ibitekerezo byawe ndetse ukanakora subscribe mas tukajya dukomeza tugenda mu ndi kuba byose mani kubagezaho umunsi ku munsi. Murabizi ko twe tutabasondeka, murabizi ko ibikorwa byose turukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turugukorera, murabizi ko mwe mudahari narwo ntitwakora. Icyo ngusaba ni ukuba umunyamuryango, ni ukuba waba umuntu w'agaciro kuri filime ya Kibanga maze ugatanga ibitekerezo byawe ukambwira ukuntu wimva kuri filime yacu Ibanga. Twigarukiye mu giturage cy'iwacu turetse papa Kiramane na mama Kiramane amafuti yabo ndetse na Teresa amafuti bakoze, tubaye tuyirengagijeho gato twigarukire mu cyaro. Ntago tuzi ko ife amakosa yikoze yishizemo azayavamo amahoro. Ntago tuzi ko iva amafuti yakoze yo kuba yiha umwanzuro wo kuba yajya mu giturage cyose akakizererana akakigurisha, ntago tuzi ko bino bintu bizapfa kumugwa amahoro. Ive nyamba mugira inama yo kuba yareka igiturage ariko akabyanga. Noneho Jojo yamaze kuba yashyigikira Ive kuba yajya muri dire yo kuba yagurisha igiturage cy'abandi. Ese urabona Teresa, urabona Jojo adasize muri Ive mu byago birenze? Ive arabizi ko ikintu cyari gukina nacyo atari ikintu cyoroshe. Ive arabizi ko igiturage kuba yakigurisha atari ibintu byoroshe. Arabizi ko abantu bapfa buri munsi bishwe n'ubuntu bw'ubusa, kandi Ive turabizi ko ibyo byose nta nibyo yitaye. Ive yamaze kureka igitekerezo cyo kuba yatanyana Yori na Nyambo ngo bareke gukundana, ubu ngubu noneho yafashe umwanzuro wo kuba yagurisha iturage. Ese urabona Ive aya mafuti yose ari gukora, urabona bino bibazo byose byari kwishiramo bizamugwa amahoro? Ese ubona Ive mubona mu buzima bwe akwiriye iki? Ese ubona Ive mu bintu byose byari gukora umunsi ku munsi mubona akwiriye kuba yakorerwa iki? Ive amafuti yakoze azamukoraho. Ive ikibazo cya Nyambo ndetse na Niyori cyo kuba yatandukanya yamaze kugishyira ku ruhande. Ese dete icyo kibazo aragikomeza cyo kuba yabatandukanya? Guys, filime ya Kibanga irimo amafuti menshi. Filime ya Kibanga ibintu ntabwo birasobanuka. Ndagusaba kutazabura kuri episode ikurikira. Rero ikintu cya mbere ngusaba ni uko wambwira ngo ese ubona Teresa na mama Kira na papa Kiramane ubona nibahura bizabagwa amahoro? Ese ubona Gahima we na Dete ukuri kwabo ni kujya hanze kuba baraciye inyuma Jojo mubona ni kujya hanze bizabagwa amahoro? Guys rero filime ya Kibanga irahari, kandi namwe mukunda Ibanga murahari. Murabizi ko ibikorwa byose turukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turugukorera. Icyo ngusaba rero ni ukutazabura kuri
episode ya filime ya Kibanga cyangwa se bandi sinzi yose ya filime ya Kibanga. Guys rero murabizi ko dutsinda amagambo ntagutsindiye, ndagusaba kutabura kuri episode kuri cya filime ya Kibanga. Ndabakunda cyane kandi murabizi ko muri abantu bagaciro hano kuri Vinke Empire.